Bwana perezida w'ikipe ya Rayon Sport rero yaravuze ati: "Turifuza yuko imodoka yanditseho don du président de la République yatugeraho." Ubwo akaba yarasabaga nyine yuko ababishoboye bafasha perezida wa repubulika kugira ngo nyine abone iyo mfashanyo. Ubwo rero abari bari aho ngaho ntabwo bahise bavunira ibiti mu matwi, kubera yuko nyine bagize batya baterateranya inkunga yo guha perezida wa repubulika kugira ngo abone uko asubiza ikibazo cya Rayon Sport. Ndagira ngo mwumve iyo nkunga uko ingana, ikaba byaravugwaga na bwana minisitiri w'urubyiruko n'amashyirahamwe, akaba ari Nzabonimana Callixte. Ubutumwa abakinnyi ba Rayon Sport babagejejeho babasaba ko mwakora uko mushoboye ndetse mukitwereza ku buryo ikipe ya Rayon Sport nibuze yabona amaguru, kugira ngo ubutaha nimwongera kubatumira hano bazazamuke vuba, bahagere kare bo kuzatinda. Maze rero nk'uko nyine mwabikoze, mwasabye bamwe bateraniye hano kubatwerera, basaba inkunga, namwe hari benshi bemeye kubatera inkunga kugira ngo imodoka abakinnyi ba Rayon Sport basabye, kugira ngo iyo modoka izaboneke. Abo abatwereye rero perezida wa repubulika, nagira ngo mbababwire: hari Karemera, perezida wa SGP, yemereye perezida wa repubulika kumuha 500,000. Bakari nayo yemera guha intwererano perezida wa repubulika 500,000. Mironko Plastic Industries nayo yemereye perezida wa repubulika 500,000. Hari n'umufana wa Rayon Sport witwa Mudahinyuka Jean Marie Vianney, nawe wemereye perezida wa repubulika 100,000. Kabuga Felicien nawe yemereye intwererano y'300,000. Nk'uko rero minisiteri y'urubyiruko n'amashyirahamwe nayo isanzwe itera inkunga amakipe, ariko ku buryo bw'umwihariko Rayon Sport kubera nyine ubuhanga yagaragaje, minisiteri y'urubyiruko n'amashyirahamwe nanjye nemeye kuzatwerera perezida wa repubulika 1,000,000. Sonarwa nayo yemeye gutera inkunga, gutanga intwererano y'600,000. Ibi byose rero bikaba bigeze muri 3,000,000, 3 millions, ni 3 millions et demi zirenga, 3.5 miliyoni. Ayo mafaranga rero akaba aguze minibus, hari nka hasi cyangwa se Toyota, simbizi. Ariko rero hakaba n'abandi bafana bari hano bavuze ko nabo ku giti cyabo bazashyigikira ikipe ya Rayon Sport, babagezaho intwererano, babagezaho inkunga. Iyo nkunga rero bakazaba bayivuga ubu ngubu, ntabwo nta mwanya babonye kugira ngo babirangize, ariko ibyo bitekerezo byiza bikazatugeraho, bikazabageraho, bakazabwira Rayon Sport icyo bayemereye. Et voilà, encore une fois, félicitations. Merci. Bon, voilà.